ubundi gukizwa kwanjye byabaye ibintu bitari byiza cyane, ni ibigeragezo byatumye njya mu gakiza. Ubundi mu kubyiruka kwanjye nari umugatolika, noneho no guhimba indirimbo nkiri umwana mutoya nazihimbaga nkiri umugatolika. Ariko noneho nza gushaka kwanjye ntibyambera byiza, mpura n'uburwayi bukomeye cyane, noneho ndarwara ndapfa, ngera muri koma, namazemo amezi atatu muri koma. Noneho nafashwe n'uburwayi n'ubundi mu kigango, ndi umwari uburwayi nkura, mbese iminsi yose namaze nkigera mu bwari, ntabwo nigeze iraha ry'abasore n'abakobwa bashingirwa, njye narwaye nkiri umwari. Noneho bajya kumvuza biranga, noneho ngeze aho nza gupfa nkurwa mu mubiri. Icyo gihe napfuye n'ubundi ifite inda y'amezi umunani, baravuga ngo ntabwo bashingura abantu babiri. Namaze amezi atatu muri koma, ntazi mama, ntazi abavandimwe, ntazi n'iyomba. Umutware wawe yari yagiye. iyo yari yagiye gukorera ikibungo. Mbese muri ubwo bugoyi bwa nyine narwaye, nta kintu ngenda akora, ntabwo nagasohotse hanze. Noneho muri ubwo burwayi bwanjye buramusahura mu rugo, ibikosi biki byose byari mu nzu arabigurisha, ari kumfasha muri ubwo burwayi. Noneho uko inda yabaga igenda ikura, aza kubwira mama ati noneho ngiye gushakisha ubundi bufasha, azabyo wenda hari ikintu mfite. Ikibabaje giteye agahinda, bishwe amaso yabo ntibasobanukirwa, uwo twakurikiye nabwo bazi uwo ari we. Yesu ni intwari, ni umunyembaraga, ikindi azi kurwana. Iyo baba bimenyaga baza tugafatanya tugasenga, iyo baba bimenyaga baza tugafatanya mu rugendo. Ikibabaje giteye agahinda, bishwe amaso yabo ntibasobanukirwa, uwo twakurikiye nabwo bazi uwo ari we. Yesu ni intwari, ni umunyembaraga, ikindi azi kurwana. Iyo baba bimenyaga baza tugafatanya tugasenga, iyo baba bimenyaga baza tugafatanya mu rugendo. Icyo uzaba cyo yemwe muragendana, icyo uzaba cyo yemwe muragendana, niba ari umugisha ugendana nawo, ibibazo byaza bitaza ugendana nawo. Icyo uzaba cyo yemwe muragendana, icyo uzaba cyo yemwe muragendana. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, nizere ko mumerewe neza cyane. Ngewe nitwa Dieudonne Imana Ishimwe, ndabasuhuje cyane. Nkunda kubabwira ko ndi umugabo wavuzweho n'Imana ibintu bikomeye, kandi Imana izageza kure, kuko burya iyo akuvuzeho ibintu bikomeye ugomba kubyemera ukanabihamya, kuko iyo ubihamije birasohora kandi ibintu bikarushaho kugenda neza. Turi kumwe rero n'umwe mu bakozi b'Imana, n'umwe mu bakozi b'Imana udusuye muri studio za gusengarwa, ako kandi akaba n'umwe mu bakozi b'Imana. Mushobora kuba muri kumubona, ariko afitemo ubutunzi bukomeye cyane, afitemo ubuhanzi bwe bukomeye. Ndagira ngo tumwakire atangira twibwira muri aho neza. Nitwa Nyarukundo Clementine, naturutse Cyumba. Ndi umudamu ufite umutware umwe n'abana barindwi. Yego. Nsengera mu itorero rya ADEPR Maya, paruwase ni ya Murindi. Noneho ndi umuhanzi, ndi umubyeyi ushima Imana, ndi umunyamasengesho, umurimo w'Imana, ibyinshoboje byose ndabikora. Aho ngaho ni mu kahe karere? Aho utuye ni mu kahe karere? Mu karere ka Gicumbi, n'intara y'Amajyaruguru. Umurenge ni uwa Cyumba, umudugudu ni Humura, akagari ni Nyaruka. Watanye cyangwa se aho ngaho gusengera kuri iyo torero, kugira ngo abadukurikiye babashe gusobanukirwa? ADEPR Maya niho nsengera Imana, paruwase ni iya Murindi. Yego. Uvuze Gicumbi, uvuze Byumba, uvuze n'ibyumba. Byumba he, mu mujyi cyangwa hafi y'umupaka? Oya, ku Murindi w'Intwari. Ahubwo ubwo iyo bivuga gutyo twarushaho kubyumva, ukavuga ko ari ku Murindi w'Intwari. Murindi w'Intwari. Ugiye kongera kukanga. Yego. Ukamusengera kuri ADEPR bita?
ni itoro rya Mayo. Eh paruwase ni ya Murindi. Eh utangira se watangiye wakijwe ryari watangiye kujya mu by'ubuhanzi ryari? Nakijwe 2006 gusa Imana y'ubuhanzi yo nayitangiye ndi umwana muto ufite imyaka 9. Uko nkura bigenda byiyongera ariko ubushobozi bukaba bukeye. Ubwo rero Imana yo mwijirishimye ko ngiye kuyiririmba noneho ndi umuceco. Wakijijwe 2006 urugendo rwa rwo gukizwa rwa rumeza rute tutarajya ku buhanzi, urugendo rwa rwo gukizwa rwa rumeza rute nibiki wagiye uhura nabyo udusangizeho? Ubundi gukizwa kwanjye byabaye ibintu bitari byiza cyane, ni ibigeragezo byatumye njya mu gakiza. Ubundi mu kubyiruka kwanjye nari umugatolika, noneho no guhimba indirimbo nkiri umwana muto yanazimbaga nkiri umugatolika. Ariko noneho nza gushaka kwanjye ntibyambera byiza, mpura n'uburwayi bukomeye cyane, noneho ndarwara ndapfa ngera muri koma. Namazemo amezi 3 muri koma. Noneho abansuraga bazaga ari abarokore, abagatolika bari inshuti zanjye, mfitemo abana b'abatisimu, abo nta n'umwe wigeraga nsura. Noneho abazaga kumpumuriza no kumbwira ijambo ry'Imana bazaga ari abarokore. Noneho nshingiye uburyo bazaga bakampumuriza ati hangana Imana izagukiza, bintera gukizwa rero kirwe kuri iyo mpamvu. Yego, wakijwe warwaye ruhe burwara nibatari ba bari bangiriye nawe bari bandoze. Noneho nafashwe n'uburwayi n'ubundi mu kigango ndi umwari uburwayi nkura. Mbese iminsi yose namaze nkigera mu bwari ntabwo nigeze iraha ry'abasore n'abakobwa bashingirwa, narwaye nkiri umwari. Noneho bajya kumvuza biranga, noneho ngeze aho nza gupfa nkurwa mu mubiri. Icyo gihe napfuye n'ubundi ifite inda y'amezi 8. Baravuga ngo ntabwo bashingura abantu babiri, ati tugiye kurokora umwe. Barameka bashira mu ngobyi banjyana ibyuma, kuko n'ubundi niyo twe twivurizaga. Bagejeje kwa muganga bapimye, abaganga basanga mfite akuka gake n'umwana ni gakeya, basinyisha na papa na mama ati tugiye kurokora. Nihagenda umwana nyina agasigara nuko, nihagenda nyina umwana agasigara nuko. Mbese ubwo ngubwo nge nagiye kwiseta ku mpamvu y'urupfu, ntabwo kwari ukunanirwa kubyara. None ubwo n'ubundi umwana ngo yamaze iminsi 4 nge ntabwo nabuye, kuko n'ubundi nge nari nipfiriye nanjye. Namaze amezi 3 muri koma, ntazi mama, ntazi abavandimwe, ntazi niyomba. Umutware wawe yari yagiye? Iyo yari yagiye gukorera ikibugo. Mbese muri ubwo bugoyi bwanjye nyine narwaye nta kintu ngenda akora, ntabwo nagasohotse hanze. Noneho muri ubwo burwayi bwanjye buramusahura mu rugo, ibikosi biki byose byari mu nzu arabigurisha ari kumfasha muri ubwo burwayi. Noneho uko inda yabaga igenda ikura, aza kubwira mama ati noneho ngiye gushakisha ubundi bufasha azabyo, wenda hari ikintu mfite. Amaje yagiye ikibungo ku wa 4 mfa ku wa 1, ntabwo yari yagakoreye amafaranga no kugira ngo angereho. Byaramugoye kuko yazengurutse y'umutara n'amaguru, nta mafaranga y'itike yari afite. Yangezeho nabwo icyumweru gishize, ubwo nabwo ni ubuhamya w'abama ngiye, kuko ntabyo narinze. Yego, noneho ubwo n'ubundi nta bushobozi bundi twari dufite, ubwo mba ibyumba gutyo ndwaye batyo. Amezi 3 niho natangiye kujya menya mama, nkajya mwita umubabane ngira umugore usa na mama. Niho nari ntangiye kugira ubwenge n'ubundi. Mbese ukimara kugira ubwenge, uwo mugabo yatangiye kugurisha ibyo bintu umaze kubigurisha nyine? Kubera ko n'ubundi mfite iyo nda nta byo kurya nari nshoboye, yagendaga yabona igi rimwe yarizanaga, ariko nabwo ntabwo nari nshoboye kurirya ko baga ari ukugerageza kw'abarwayi gusa. Mfite umugabo nkunze cyane, unyitaho cyane, bituma mbese kuko nta mafaranga yari afite, ntabwo yari afite uburyo kujya gukora nyine, yifashisha ibyo yari afite mu nzu. Inzu isigara yonyine, isigara n'amabati yonyine gusa. Ibyo bari badusabye mu bukwe byose yari yabigurishije ashaka ibyangombwa byanjye n'ubundi. Nashatse mfite imyaka 20. Maze gushaka mfite imyaka 20. Kuba barabishakaga umuryango yarabishakaga, kuko tumenyere ko wenda iyo abantu bavuze bati habaye ikibazo runaka, wenda imiryango hari ibyo bibaho, ugasanga
imiryango itishimiranye umwe akagera nk'andi akagera bikoze kazi kuko ni ikibazo cy'ubuzima ese byatewe n'iki njyewe umuryango nashakimo nta kibazo nshinja mfite baramukazi banjye bankunda mfite maboko nkunda kuko barasabye basaba buri ku itariki 10/9/2023 shingirwa mu wundi mwaka kumva hari urukundo nta kibazo kindi n'ubu ngubu nta n'ikibazo kindi kinahari n'uwa barakoze ibyo ngibyo n'undi muntu waturutse ku ruhande ushobora kuba yarangiriye nabi dukomeze rero ukimara kubyara ahantu ku kibazo kiri kwa muganga wapfuye cyangwa ukomeze nyine aho ngaho mama niwe ujya umpa ubuhamya bw'ibizamini bamuhaga byo kugira ngo barebe niba ndi buzuke mama baramubwiraga ngo ujye yitegereza imbone yanjye ukwiri buze kugaruka imbone yagarutse n'ubundi hashize ibyumweru bibiri kuko n'ubundi ngo yaragiye mu mutwe ubwo mama akirukanka akajya kubwira abaganga uko bigenze noneho ikindi kizamini baje guha mama bamubwiye ngo ni ugutega amatwi kundi busure ubwo n'ubundi mama nabyo agatega amatwi ubwo n'ubundi guvuze ngo bwavugaga cyane cyane nyine kubyo ngo muri musabe bakikanga yirumva ngo ni umwuka uba wabyimbiye mu muntu ubwo nabwo mama akirukanka guhamagara abaganga bakaza kureba ibimenyetso nyine babaga bamubwiye byabaga bibonetse kuri njyewe n'ubundi ikimara kugenda se ba wagiye ku iseta bigenda nyine kujya ku iseta ntabwo ari ukuvuga ntabwo nari naniwe kubyara inda yarigeje amezi 8 noneho njye mpfuye mfana n'umwana mfite inda n'ubundi kuko naguye ahantu mu giturage nago naguye kwa muganga banshira mu ngobyi n'ubundi banjyana kwa muganga ngo ntibashingure umwana na nyina ubwo bashaka nyine ngo banshingure ukwanjye n'umwana bamushingure ukweye noneho bageze kwa muganga abaganga n'ubuhanga bwabo bapimye basanga hari akuka gake mfite n'umwana afite akuka gakeya babikoze mu buryo bwo kurokora n'ubundi yo kugira ngo barokore umwe muri mwe baravuze ati umwana nasigara nyina akagenda nuko cyangwa se umwana nagera nyina akarokoka nuko papa na mama barabisinyira noneho bari cyo papa na mama wabisinyiza umugabo wawe yaragiye nyine nashotse nkubwira ko amaje kugurisha ibyo mu nzu byose nta kintu kwa dusigaranye mu nzu kandi noneho akabona ko iminsi nzabyara nabwo nta kindi kintu uzaba mfite cyo kuba yanyakiza mbyaye n'ubundi yaragiye gushakisha amafaranga ikibungo yagiye buri ku wa kane mpfa ku wa mbere nta n'icyumweru rero akamazeyo ukimara kujya ku iseta se barakubaze umwanda bigenda nigera bakimara kunkora ibyo bizamini baje kubona ko mfite umwuka muke yabashize ku iseta umwana bamukuramo we nawe yari muzima kuko ngo yamaze iminsi ariko njye ntabwo munsi nyuma y'iminsi ine n'ubundi umwana arataha wowe urokoka gutyo ukimara kurokoka nimara kurokoka n'ubundi maje no kumenya ubwenge ari naho ngiye kuvuga aho nahereye nyizwa nimara kumenya ubwenge abansuraga bose bazaga ari abarokore bati humura imana izakugira neza bakambwira ijambo ry'imana bakamuhumuriza bakaba hafi bwa mama umva nifuje gusiga ko bagwaye ko bagatorika ndakubura nari mfite abana 36 babatisimu narabyayemo ndi umugatorika nari nkunzwe cyane umva nari nkomeye kuko nari ndi umuhanzi nyine muri korali ntimba indirimbo nari mfite agaciro muri gatolika ariko rero maje kurwara bose baramunga bamvaho abaje ngo ihangane bakaza ari abarokore ndavuga ati uko biri kose abantu bari mu mwuka w'imana mera ko nkizwa rero niyo mpamvu yatumye nyizwa wakijijwe kubera urukundo weretswe n'abarokore ukimara gukizwa rero nahisemo gukorera imana no gukomeza kuyiririmbira ukijijwe mwaka 2026 nyimara gukizwa nakunze imana kuko imana nanjye yahise insezeranya amasezerano meza ntabwo nari nkiri umugatolika nabo nzi uko imana ivuga ariko noneho kugira ngo menye imana ukuntu ikora naje kubyara umwana wa mbere noneho ahura n'uburwayi nabo bukomeye cyane aho ngiye gusenga nabwo nkajya mu barokore bakambwira ati ko biri kose uyu mwana uburwayi bwe twabushobewe byanze gukira ahubwo mujyane mu basenga n'ubundi ngiye gusenga imana ntabwo nzi uko imana ivuga
noneho nubundi Imana ivuga ati uyu mwana ubugoye bwe mushizeho iherezo uyu mwana mugize umwana w'umugisha imuvuga amasezerano menshi nange mvugaho ibintu byiza na nisa hari byo nange nubakiyeho Imana yarambwiye ngo impaye akazi irangije irongera irambwira ngo impaye umugisha irangije irambwira ngo impaye ubworozi ibyo byose Imana yarabimpaye Imana imaze kukubwira ngo iguhaye akazi iguhaye umugisha igaye ubworozi umugabo yaje kugaruka nubundi umugabo ibyo nagusobanuriye mbere bamubwiye ko ngize icyo kibazo cyo kugira ibyumba gutyo nubundi bitaye amaguru azenguruka umutara wose yarankundaga cyane iyi ntabwo yamaze icyumweru atangezeho na nubwo yongeye gusubiraho nkimeze gutyo twaragumye turabana muri ubwo buzima umugabo wanjye anyitaho cyane kugezana n'ubu muracyari kumwe ni isaha rwose turacyakunda umugabo wanjye nta kibazo dufite ikintu rero nyirizina cyatumye kuririmba ikintu cyatumye nkunda kuririmba nge nararyamaga nijoro nkumva binjemo nkajya ngira amayereko y'ijambo ry'Imana muri Bibiliya noneho nkumva byiyanditse nko ku mutima nko mu gitondo nkumva rya jambo riraje ndasomye gutya ndi mwiyerekwa gutyo ariko nkumva no kuririmbamo bije muri nge kuko singira igihe cyo guhimba oya ngiye nkiyerekwa riza gutya nkumva indirimbije muri nge ushize imbere hariya n'ubundi nkayiririmba cyangwa se nka korari yabirimo iririmba indirimbo yabo nkumva muri nge haruje muri nge nkumva ndi kuririmbira muri indi ijwi ridahuje n'iryaye ndi bagasoza indirimbo nanjye nshoje yanjye ku buryo washira imbere hariya nkayiririmba ngiye impano yanjye ni uko nguko iteye turi imbere nk'akaririmbo uhereye ubuhanga cyangwa se nk'imwe mu ndirimbo zawe zikunzwe aho ngaho iyo iwanyu unatubwire naho umaze kugera cyangwa naho zimaze kukugeza indirimbo n'ubundi ikunzwe cyane nkunda kuririmbira abantu ikabafasha kandi ivuga ubutumwa ni ingi nahoze ndimo mvuga hano kuko abantu bayikunda cyane yewe kwizera we yewe kwizera we hagarara neza mwiza wa mujya we magambo atinjiza igitego yewe kwizera we yewe kwizera we hagarara neza mwiza wa mujya we magambo atinjiza igitego umupira uratangiye kamera aramanutse awuhereje mushinya aramanutse mahoro arawumwatse bamaso mahoro we hereza munezero nzanga nari hafi yawe atagucenga umupira wawe umupira uratangiye kamera aramanutse awuhereje mushinya aramanutse mahoro arawumwatse bamaso mahoro we hereza munezero nzanga nari hafi yawe atagucenga umupira wawe gahinda n'amaganya barawumwatse gusebanya na shari barawashyiriye nzikana rwangano barawubacenze bawuhereje magambo aramanutse yababawe magambo aramanutse igitego arakinjije ese niye mpamvu magambo yinjiza igitego ese niye mpamvu magambo yinjiza igitego yewe kwizera we hagarara neza mwiza mujya we magambo atinjiza igitego yewe kwizera we hagarara neza mwiza mujya we magambo atinjiza igitego ukundo n'amahoro barababaye cyane batangiye kujya inama ngo bakumire amagambo adasenya umurimo w'Imana aho ingo zubatse magambo bageramo agasiga zishenye abakundanaga magambo bageramo agasiga batanyije ahari urukundo magambo bageramo urukundo rukabura yababawe nimukumira amagambo adasenya umurimo w'Imana nimukumira amagambo adasenya umurimo w'Imana urakoze cyane ati nimukumira amagambo adasenya umurimo w'Imana ati magambo urukundo indirimbo ya jite washaka gutanga ubuhe nagiye nasuye ahantu ku itorero
ubundi mvuga ko ari Imana ubundi yashaka kugira ngo ibwire ubwoko bwayo. Noneho bari bamuhe kuririmba indirimbo mu materaniro. Noneho ngiye guhaguruka ngo ndirimbe numva ndayibuze. Buze indirimbo ndi buvuge. Tanje nkavate Imana mu ijuru nshoboza ntasabira imbere y'ubwoko bwawe. Ariko muri nge numva hagiye mu ndi muntu. Nje imbere mbyira umucuranzi nabwo uri bunshurangiye ngiye kuvuga ubutumwa. Nuko ndaririmba ndirimba ibyo ntarinzi nanjye umva mbiririmbye gutyo biranyije ngenda mfite ubwoba urumva ati si ibintu nkoze byo nibyo nagiye mfite ubwoba gusa ikintu nshima Imana yamfashijeho uwo munsi hari mushumba hari umunsi w'ameza arangije aravuga ati mu minota mwama yo kwigisha ijambo ry'Imana uyu mubyeyi ngiye kugabana nawe iminota bampaye asubire kuturirimbira ya ndirimbo none ngiye kuko ntayo narinzi hayo nari nahimbye numva ubwo aburaje ravuga ati noneho uyu mugabo nashaka kujya ngo nkodinge kugira ngo agaragaze ibyo navuze bitari byo numva ubwo aburanyije ravuga ati rero mana yo mwijuru narubwo nankiri kubyibuka garura bya bintu niba ari ukunkodinga bankodinge niba ari amakosa nayo yakoze ariko bigarure numve wa muntu none agaruse muri nge numva nongenda yirimbye mushumbaje ravuga ati se hari icyo niboneze kuri ubu butumwa umudamu aduhaye numva shimye Imana nuko naririmbye iyo ndirimbo ujye naho ngiye hose nkunda kuririmba cyane igafasha abantu benshi yego wowe iyo wumvise se ko umva ko harimo amagambo harimo rukundo harimo ibiki ubwo butumwa ubona buhari muri iyi minsi impamvu ubutumwa mbona budahari kubera yuko uba amagambo ashenye umurimo w'Imana kuko igishenye umurimo w'Imana kiriho kinini mwinsi n'amagambo kuko abo dukorana umurimo urasanga umwe aravuga undi ntamye ko bahuje amagambo mbese arakabije ari mu badasenga no mu basenga amagambo ni menshi kandi ikindi urukundo rwarabuze kera ngiye nkikizwa nakijwe kubwo urukundo nyine nabonye rutuma nkizwa ariko nshingiye ubu ngubu ubwo rukundo nabonye icyo gihe rwatumye nkizwa ntabwo nkirubona kuko uburahagara mu kigizo cy'uburwayi nta mwene kugusura nuragera mu bitaro ukagera hakure ntibamenye amakuru yawe ahubwo bagasigara ku ntebe y'imanza ugasanga kuvuga ngo kanaka ngo ibisubizo byaramugushije se kubera urukundo narwo ahubwo inzangano zo ni nyinshi umva nta rukundo rugihari kandi noneho ikintu cyo nabaje kubona satani yabibye mu itorero ryayo ni uko yateye abantu kwangana nyine ntibashyigire urukundo ikabateza ishari iragwiriye mu murimo w'Imana. Ngewe rero nk'umushyifuzo ufite Imana yo mu ijuru yatugaruka ikatugeneza ikadusubiza ibihe nk'ibya mbere. Umaze gushyira hanze indirimbo zingahe? Umaze gukora indirimbo zingahe muri studio? Ese iwanya ngaho aho utuye aho babakwakira bate? Aho nwe nta kibazo gihari barankunze nta kibazo gihari. Izo maje gukoresha kunuza kuri audio ubwo zimaje kuba zirindwi izindi ndirimba bisanzwe tanye kuzikoresha rya ashize amezi abiri ubwo giye kuva icyo gihe cyose guhera 2006 utangira kuririmba ugatangira guhanga ugatangira kugenda uririmba waririmba gute nyine bitewe nuko naje maje kubyara umwana nahuye n'ikigizo cyo kubura amashereka noneho amata gakamvuna nge n'umutware biratuvuna cyane ubushobozi burabura bwo kuba twakoresha nakoresha indirimbo ubwo n'ubundi izingizi n'ubundi nuko umwana amaje gukura ubwo noneho harimo n'abandi bamfasha guhanga indirimbo ubu turirimba indirimbo zacu bwite ukimara kuguhanga izo ndirimbo nakubazaga urugendo waciyemo rwatumye ukora waciyemo nyine mbere y'uko uza kuzishyira muri studio kuko abantu bajya bahura n'imbogamizi zijyanye n'uko ayo mikoro waririmba gute icyo gihe utarazi so naririmbaga bisanzwe ukazi kuririmba nkagenda nyine ku byuma nyine ku bashuranzi bo muri b'amakorari bakancurangira nkaririmba oya
narimbaga mu itorero ryacu gusa aho nsengera cyangwa se wenda nabo ngiye nko gusura ahantu ku itorero nkagaragaza impano yanjye gusa nta cyerekezo yari ifite kuko ntawe yari igeze igaragara ukaba yarasiye kugendera yate kugira ngo ugere i Kigali ugere muri studio usore amezi mu mezi abirashe nyine Imana yakoresheje umuntu anyitangira kunkoreshereza indirimbo ni naho naboneye urugendezo naho bw'ubushobozi bwanjye n'uburacyari buke ntabwo ni umuntu wanyitangiye kunkoreshereza indirimbo nicyo cyatumye menya hano Imana yarabikubwiye Imana yarimbwiye inshuro nyinshi hafi nk'inshuro esheshatu ikambwira tumva mwana wanjye kubw'ibihangano byawe uzazenguruka igihugu ndirimbira ati kandi uhanze yacyo uzaririmbirayo iyo masezerano ndayafite noneho muri iyo minsi muri pasika ejo bundi Imana iraza irambwira tumva mwana wanjye noneho nshize mu bikorwa ati ndakuzamuye ngiye kuririmbira ahantu hari igiterane n'ubundi bari bise ngo nigaruka dushime ku itorero ry'ahantu bita Rugeshi hari umugabo bita Damura ari hano i Kigali abanyitangiye indirimbo n'undi mugabo nanone bita Papanasi banyitangiye indirimbo ebyiri ubwo ndangije rero nanjye ubwo ndavuga tugura urugendo mba ndarubonye bituma nza hano ibyo byose mbikesha abo bagabo izindi nanjye nagerageje n'abasaza banjye nabo bagenda banera inkunga nibo bamfashije kuko mu bushobozi bwanjye ntabwo nigeze mu gihe cyo kujya ngo nikoreshereze indirimbo urumva wifuza iki hari abavumo benshi badukurikiye bari mu mpande zitandukanye bari hirya no hino ku isi niki wababwira cyane ko ufite impano ufite n'inyota yo kugeza ku bantu ubutumwa bwiza gira icyo ubabwira njyewe wenda nk'icyifuzo mfite urabona nubwo izi ndirimbo naje kuzikoresha kuri audio nta mashusho zifite ubwo nabwo bambereye abavandimwe bakamfasha zikagira amashusho iyo nkunga nayo yabikomeye kandi none mfite n'izindi ndirimbo nyinshi ariko ubushobozi nabwo mfite nabwo bamfashije numva umurimo w'Imana warushaho kwaguka muri njyewe mvugira Imana mu isi hose niki se wabwira abakunzi bawe ba cyane cyane bari hirya ngiye ku itorero ryanyu bari hirya no hino abagukunze bamaze kumva ko umaze kugera muri studio umaze kugenda waririmbira indirimbo zitandukanye icyo nababwiye ni ugukomeza kunsengera kuko inkunga ya mbere ni amasengesho tudafite Imana byose ntabwo byashoboka nabasaba inkunga y'amasengesho kuza kunsengera bansabira Imana yo mu ijuru ikomeze inyagure turibwira kandi karirimbo turasoza n'isengesho indi ndirimbo zibakunda abakunzi bawe bakunda waturimbira imwe waturimbira ebyiri ubundi dusoza ikiganiro nahimirabye yarabya inkuba zigakubita ntizikubita umunyabugingo arashinganye mu maraso ya Yesu naho imivu yahurura nizatemba n'umunyabugingo naho imivu yahurura nizatemba n'umunyabugingo naho imirabye yarabya inkuba zigakubita nibikubita umunyabugingo arashinganye mu maraso ya Yesu naho imivu yahurura nizatemba n'umunyabugingo naho imivu yahurura nizatemba n'umunyabugingo icyo uzaba cyo yemwe muragendana nibari umugisha ugendana nawo ibibazo byaza bitaza ugendana nawo icyo uzaba cyo yemwe muragendana nibari umugisha ugendana nawo ibibazo byaza bitaza ugendana nawo icyo uzaba cyo yemwe muragendana
nubwo abanzi bawe baguhagurukiye baturutse ikasi n'ikusi baguteye humura humura bagutega iby'amaguru nkakwambika congo bagutega iby'amaguru nkakwambika ferime urandirimbira bikanezeza wamimbaza bikanezeza mwana wanjye ndirahiriye nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe kuko wambereye inkoramutima kuko wambereye inkoramutima nubwo abanzi bawe baguhagurukiye baturutse ikasi n'ikusi baguteye humura humura bagutega iby'amaguru nkakwambika congo bagutega iby'amaguru nkakwambika ferime urandirimbira bikanezeza wamimbaza bikanezeza mwana wanjye ndirahiriye nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe kuko wambereye inkoramutima kuko wambereye inkoramutima icyo uzaba cyo yemwe muragendana icyo uzaba cyo yemwe muragendana niba ari umugisha ugendana nawo ibibazo byose bitaza ugendana nawo icyo uzaba cyo yemwe muragendana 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 niba ari umugisha ugendana nawo ibibazo byose bitaza ugendana nawo icyo uzaba cyo yemwe muragendana icyo uzaba cyo yemwe muragendana nubwo abanzi bawe baguhagurukiye ikibabaje giteye agahinda bishwe amaso yabo ntibasobanukirwa uwo twakurikiye nabwo bazi uwo ari we Yesu ni intwari ni umunyembaraga ikindi azi kurwana iyo baba bimenyaga baza tugafatanya tugasenga iyo baba bimenyaga baza tugafatanya mu rugendo ikibabaje giteye agahinda bishwe amaso yabo ntibasobanukirwa uwo twakurikiye nabwo bazi uwo ari we Yesu ni intwari ni umunyembaraga ikindi azi kurwana iyo baba bimenyaga baza tugafatanya tugasenga iyo baba bimenyaga baza tugafatanya mu rugendo icyo uzaba cyo yemwe muragendana icyo uzaba cyo yemwe muragendana niba ari umugisha ugendana nawo ibibazo byose bitaza ugendana nawo icyo uzaba cyo yemwe muragendana icyo uzaba cyo yemwe muragendana ndagushimye Uwiteka Imana yacu Imana nziza Imana ikomeye cyane Imana ifite ubutwe n'ubushobozi witwa Ndihuri umwami turagushimiye kandi turakunezerewe ugira neza bugacya bukira waturinze umunsi wose Uwiteka nyiringabo Imana turagushimye turakunezerewe kukugira neza watwongera iminsi yo kurama n'uburyetse kubundi ni kugura ukuntu dukunda izina ryawe nirihimbazwe mana nkuru resa nk'inyagora ku ngoma twa turi mu kanya k'ikiganiro Uwiteka Imana gushimiye ko wadushoboje washoboje umugaragu wawe nange uranshoboza Uwiteka Imana nyiringabo ibyo turabigushimiye kandi kigeretse kuri ibyo Uwiteka nyagora ku ngoma n'ababashije kutwumva Uwiteka nyiringabo aho bari hose ubaha umugisha ari inshuti zacu ari abavandimwe bacu ubaha umugisha kandi ukomeze kubongera iminsi yo kurama mu izina rya Yesu rero komeza ubaye natwe utugire neza komeza utange uburinzi mu izina rya Yesu Kristo kandi ukomeze urinde igihugu cyacu ugitangemo amahoro mu izina rya Yesu Kristo n'umuyobozi wacu umwami umuha amahoro mu izina rya Yesu Kristo
turindira igihugu turindira imipaka yose mwami uburasirazo n'uburengero bwayo amajyepfo n'abajyaruguru uwiteka wo komeza turindira igihugu utanga amahoro mu gihugu cyacu mu izina rya Yesu Kristo komeza ugireza ko kuri Imana yacu urakoze kuri uwiteka urakoze kumvisha gusenga kwacu nakubwira byinshi kandi nturize ubushake bwawe byose kugushaka mu izina rya Yesu urakoze Yesu wakwifuza kumpamagara kuri telefone yabamagara MTN ni 0788 14 63 601 uwakwifuza kumpamagara kuri nomero ya Tigo ni 0772 9 74 4